Imana iduhamagara turabaswa ariko ntishobora kudukoresha turabaswa. Yego. Icyo cyo nanjye ntago nkemera nko kuko ndi umuntu nawe ukabundi. Yego. Kandi Imana yatumye kugira ngo twubakane. Yego. Icyo navuga nanjye ku bahanuzi ni ukuri dukwiye kugira ubwenge. Kuko dushobora kuba tuzi ko ari ibintu turimo twubaka ariko turimo tubisenya. Njye sinshobora kuza gushyira ku kararo kuko ndabizi ko uri umunyantege nke. Rega n'Imana izi ko ndi umunyantege nke. Imbonera no mu ntege nke zanjye. Bahanuzi dukwiye kugira umutima mushya. No mu muco w'u Rwanda umuntu yubaha umuntu umuruta. Iyo dushatse gukora mu mubiri Pano yavuga ngo ntabwo intambara turwana ari izo mu mubiri nizo mu mwuka. Abakozi b'Imana ntibakwiye kurwanira mu mubiri. Navuze ngo iyo urwaniye mu mubiri igihe cyose ntabwo utsinda. Ariko iyo urwaniye mu mwuka uratsinda. Kandi ikindi mbwira abantu banteze amatwi dutunzwe n'ambabarira y'Imana. Nta mukiranutsi uriho. Umukiranutsi ni Kristo. Amen. Yesu ashimwe cyane. Yewe nakoneye ikintu nkagusengera akazi kanye nkaba ngahagaze. Yego. Ariko Imana natwe ntabwo adushyira ku karubanda. Kusambana ntigushyire ku karubanda. Noneho ngewe umuntu ningewe ugiye gushyira ku karubanda hari igihe tudakoresha kuba twarahuguwe. Ese tumenye duhanura mu ki? Ese duhanura gute? Ese byagenze bite? Ese iyi message Imana impaye ndayitanga gute? Ese igihe nabona impano nabonye umuntu wo kundera mu mpano. Ikibazo kiri aho hari igihe abantu babona impano. Wabona impano noneho ntubone umuntu ukurera. Akubwira ati impano ugomba kuyitwara uko. Ugomba ko umuhanuzi yitwara uko. None watanga kumva ngo uravuze Imana yagutuma ukabona ibintu bivuze biranakoze ugahita wizamura. Ikindi tumenya ko na Satani yaje yafashe nyene zari ko Satani icyamuvanye mu ijuru n'ubwibone. Burya umuhanuzi Imana ishaka kukugira ubuntu. Imana ikagutira nk'akantu rwose. Burya njya mvuga ngo ubuntu bw'Imana ibibiri uyikoresha neza kukugaburika kwambika. Iyo tugiye gusuzanya avuga ati irimo ibintu byose. Hari igihe tunaterwa n'umwuka w'ubwibone. Iyo watewe n'umwuka w'ubwibone ntacyo ugitinya kutavuga. Ikintu cyose uravuga. Mushaka kuba muri abahanuzi 3 4 5 mu rusengero. Mugenzi wagaterwa n'umwuka wo kukwanga. Akaguhanura ikintu kigusenya mu bantu. Nkaba nagusenya mukozi w'Imana wari ugiye kubwiriza nyuma y'iminota nka 30. Ariko kuko navuze ijambo rigusenya ukabura icyo ukora. Kavuga ati ariko abarukore barasaze. Wewe aho kugira ngo nkizwe nka runaka, aho kugira ngo njye muri ADP, aho kugira ngo njye muri Gatolika n'amatorero yose ni n'urugero ntanze. Nzemera nicare mu rugo nicecekera Imana izansanga nahangaha. Umucinege zo kujya mu rusengero kubwo kubura ubwenge bw'ibyo ugomba kuvuga. Dukwiye kugira ubwenge. Kerekere ubwenge. Izi ni inzangano kuko ngewe nindamukanje ibiki byose kandi n'izi YouTube zadushuka reka mvuga n'abanyamakuru muradushuka. Dukwiye kujya imbere twanasenze koko umuntu akamenya ibyo yubaka kuko ari n'ijye vuga ati ninkora gutya ndazamuka ndayitinga ariko ijambo rimwe ushobora gusohora kubaka biravuna ariko gusenya nako kamwanya. Ndamwishuriye ideye nego. Turimo ngira ngo hari ibinyamakuru byagiye biceka abakozi b'Imana bamwe bamaze gufungwa tugiye gusubira mu mazina. Avuga ati Imana ire gukize ko rambura. Imana buri hari ibintu bimukinze. Hari ibintu ivuga ati reka ngo no nguhishe isi. Gusenga everyday. Gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha. Nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga. Reka ngusuhuze inshuti ya gusenga everyday aho muri ku mpande mwese zine z'isi Imana iba mu gisharo ku migabane 5 igize isi ari Afrika abari mu Burayi muri Aziya Australia muri Amerika mwese tubabwira ngo turakunda kuri gusenga everyday ni gusenga buri munsi nusenga uzanesha ariko no gusenga uzaneshwa abari mu Rwanda mu by'umwihariko turose tubabwira ngo Imana ibamugisha abari mu Burundi Imana ibamugisha n'abari mu biyaga bigari mwumva ikirundi kinyarwanda mwese turabakunda mu nshuti za gusenga everyday nkuko mubona kuri kamera gusenga everyday kumwe n'umukozi w'Imana wagarutse watangira ubwibwira abantu hari abantu bashobora kuba ubwa mbere uyu munsi bakubonye batabonye ikiganiro cy'ubushize watangira ubibwira wibwire urinde umuntu ki. Yesu ashimwe cyane ndabashuje mu izina rya Yesu mahoro y'Imana n'abane namwe. Nitwa Mukamutesi Atanazi ndi umudamu mfite umutware n'abana 6 abakobwa 3 n'abahungu 3 ndashima Imana niyo yabikoze n'amaboko yayo yabikoze ubwenge bwanjye si amashuri si imiryango ikomeye yabinahara ariko ntigire ikikora ariko n'ukuboko kw'Imana twabonye akabimana yaranyitegereza iranyishimira ibona ko mu gitabo cy'abakozi nanjye yanshyiramo ayo ni amahirwe aruta yandi yose. Imana igomwisha rero watangira usanga Imana nkuko cyane yashitwa gusenga every cya gusenga buri munsi. Yego Imana tuguhaye icyubahiro kuko ugikwiriye tugushyize hejuru uri imfura mu bazo turi inyangamugayo uri umukozi w'umuhanga uri umugabo ukomeye twageze imbere turushyura turuhura tudafite agaciro duha agaciro twabuze inzira waduhaye inzira baturwana intambara izo tuzi nizo tutazi ushyirwe hejuru habwe icyubahiro mwana ababyeyi tuguhaye icyubahiro
abagabo baguhaye icyubahiro, abakobwa n'abasore baguhaye icyubahiro, niwe wenyine ugikwiriye mwami. Imana ishimwe, tugushimiye ko watwongereye iminsi yo kuba kugira ngo dutunganye ibidatunganyije. Wemeye ko uyu munsi nasamura akanwa wo kavuga. Nyemerera rero nguhaye karibu n'ikaze, kandi ndakwinginze ngo mu byo nkora n'ibyo mvuga ugumane nanjye. Haleluya. Iyo umuntu agumanye nawe uramushoboza. Iyo umuntu agumanye nawe none bitangaza birakoreka. Unyemerere kubw'iki kiganiro tugiye kugirana n'umukozi wawe mwana. Unyemerere ubwenge bwacu Uwiteka Imana Nyiringabo ubwungura cyane, kandi unyemerere imbaraga z'Imana zimanuke, amavuta y'Imana atembe, uje rusha cyangwa wari uhumye mwana, ijambo ryawe rihindure, ijambo ryawe rimukoreho mu izina ry'umwami wacu Yesu. Turagusabye ngo utangirane natwe, uze gusozanya natwe mu izina ry'umwami wacu Yesu. Amen. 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 Mukozi w'Imana, Imana iguhe. Amen. Kwa witabira ubutumire bwacu bwa gusenga everyday. Amen. Impamvu twagutumiye nk'umuhanuzi, nk'umuhanuzi kazi. Hariho ibintu byinshi bigenda bigaragara muri za social media, kwitangazamakuru, ku nkoranyambaga z'abahanuzi, bigatuma umurimo w'Imana utukwa. Ni muri ubwo buryo n'umunsi twagutumiyemo ngo tuganireho ese ni impamvu ki Imana ishobora kwemera ko abantu baje kuri social media bakavuga abandi message, ukavuga message y'umuntu uti Imana wowe kanaka yakuntumye, noneho sinze ngo gusange by'umwihariko ngo mbikubwire. Hari n'ikindi gihe Imana ikweforoma intege zanje, ariko itagutegetse kubivuga. Ariko noneho wowe kubera wamenyere ko ugahita ubivuga, ariko Imana yakubwiye ngo ubivuge. Imana ishobora kukwereka intege zanje ngusengere cyangwa ngusange. Ese nubwo buryo twagutumiyemo ngo twubake ubwami bw'Imana. Imana iguha umugisha cyane. Hari ijambo njya nkunda gukoresha nkavuga ngo Imana iduhamagara turabaswa, ariko ntishobora kudukoresha turabaswa. Yego. Icyo cyo nanjye ntago nkemera nko kuko ndi umuntu nawe ukabundi. Yego. Kandi Imana yatumye kugira ngo twubakane. Yego. Njya mvuga ngo izi ntoki zose ni intoki 5 uko tuzibona. Yego. Ariko zose zigirana akamaro. Yego. Turi amabuye menshi atandukanye ariko yubaka inzu imwe. Umwe ashobora kuba ari umuhanuzi, undi ari umuririmbyi, ufite ibyo ushoboye nanjye mfite ibyo nshoboye, ariko twese ni inzu imwe twubaka, rwose n'ubwami twubaka. Rero mu by'ukuri iki kintu cyitwa ubuhanuzi cyangwa abahanuzi dukwiye kugira ubwenge. Imana ni nyabwenge, Imana ni seriye, Imana ni umugabo ukomeye. Twebwe tuvuka mu cyaha, itugirira impuhwe. Njya mvuga ngo Imana ukuntu itubona mukozi w'Imana ni nk'uko wakarabye umwana ukamutunganya mugiye gusohoka, mu mwanya umwe ukabona agiye mu bisigogororo. Ntabwo umufata ngo umuteme, umufata ngo umujugunye, ahubwo ukuramo ya myenda mu bugwaneza, ukongera ukamwambika kuko ari uwawe. Rero Imana ni umubyeyi udukunda. Imana yitegereje ibyo dukora nta waba akiriho. Rero icyo navuga ku bahanuzi, niko muri Zaburi havuga kabisa. Icyo navuga nanjye ku bahanuzi ni ukuri dukwiye kugira ubwenge, kuko dushobora kuba tuzi ko ari ibintu turimo twubaka ariko turimo tubisenya. Njye sinshobora kuza gushyira gukora kuko ndabizi ko uri umunyantege nke. Rega n'Imana izi ko ndi umunyantege nke, imbonera no mu ntege nke zanjye. Irankunda, Imana iradukunda. Buriya mukozi ntazagira umuntu uza kwiyemereho akoreke ko byacitse. Imana iradukunda, kandi ijambo abantu bavuga ritandukanye n'ijambo ry'Imana. Uko niko kuri mu mutima w'umuntu. Tubwira abantu bayobye, yego tugeze mu minsi ikomeye, iminsi urije abagenzi, iminsi buri muntu wese aza akavuga ibyo ashaka. Gusa usibye kugenzuza umwuka w'Imana ukabana n'Imana, nababwiye ngo tugeze mu gihe buri muntu wese akwiye kuba mu kirere cye. Ukamenya ikirere cyanjye, nawe nkamenya ikirere cyanjye. Yenda nyabona ukanyemerera tukagendana, ukavuga iby'Imana yakoze mu buzima bwawe. Kuko mukozi, iyo uzi aho Imana yagukuye, wowe n'Imana yawe, nta kintu kigutera ubwoba. Sibyo? Reka dusome twifashishije rino jambo Imana n'igimpaye. Mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekieli ibice 36 ni umurongo turaza gusoma ku murongo wa mbere tugeze enda ku wa 3. Haravuga ngo Imana isezeranya abantu bayo kubaha umutima mushya. Ni ukuvuga ngo Imana yararebye ibwira Ezekieli avuga ngo Ezekieli, mbonye ko abantu badafite umutima mushya, nkwiye kubaha umutima mushya. Bahanuzi dukwiye kugira umutima mushya. No mu muco w'u Rwanda umuntu yubaha umuntu umuruta. Kuko ngiye buriya buri muntu wese afite uko yahamagawe, sinsenya bavuga burafite uko bahamagawe, buri wese afite uko yahamagawe. Ariko ngiye mu by'ukuri mu ikosa ntashobora gukora ko nanjye narashumbye. Sinshobora kuzamuka ngo mwivuga butumwa
mwivuga butumwa ndi umuvuga butumwa ushobora kugenda nkasanga mugenzi wanjye nkamubwira ariko umushumba ari ikimana nyekagiye nkagisengera yego kuko twe dukorera mu iyo dushatse gukorera mu mubiri bano bavuga ngo ntabwo intambara turwana ari izo mu mubiri yego nizo mu mwuka abakozi b'Imana ntibakwiye kurwanira mu mubiri nabuze ngo iyo urwaniye mu mubiri igihe cyose ntabwo utsinda ariko iyo urwaniye mu mwuka uratsinda zambaraga wagatinze ubwira witotomba usenye kuko Imana ni urukundo yego Imana ni urukundo yego nasambana nase nakora ibiki byose ariko Imana yandeba kavuga ati umwana nyina mwose mwise by'amaraso nubwo uyu munsi yagize intege nke ndamuzamuye azihana kandi ikindi mbwira abantu banteze amatwi dutunzwe n'ambabarira y'Imana nta mukiranutsi uriho umukiranutsi ni Kristo amen Yesu ashimwe cyane yewe nakoneye ikintu nkagusengera akazi kanye nkaba ngahagaze yego ariko Imana natwe ntabwo adushyira ku karubanda kusambana ntigushyire ku karubanda noneho ngewe umuntu ningewe cyo gushyira ku karubanda buri muntu wese afite uko yabyumva ikindi twongeye tunagaruka ibyo tubona bitewe naho umuntu yarerewe njya nigenge mbere nkabona nkavuga ngo okay bitewe naho umuntu yarerewe ushobora kuba turi amatorero atandukanye ariko tutemera hari urwego tugira nk'abavuga butumwa ukaba utazongera guhugurwa ukavuga ati ngenda kora ibyo nshaka ariko urimo urakora amakosa njye mbona rero hari igihe abahanuzi natwe tutatwanura reka nanjye nishyiremo kugira ngo atazagira unyataka hari igihe tudakoresha kuba twarahuguwe ese tumenye duhanura mu ki ese duhanura gute ese byagenze bite ese iyi message Imana impaye ndayitanga gute ese igihe nabona impano nabonye umuntu wo kundera mu mpano ikibazo kiri aho hari igihe abantu babona impano wabona impano noneho ntubone umuntu ukurera akubwira ati impano ugomba kuyitwara uko ugomba umuhanuzi yitwara uko noneho atanga kumva ngo uravuze Imana yagutuma ukabona ibintu bivuze biranakoze ugahita wizamura ikindi tumenya ko na Satani yaje yafashe nyene zari ko Satani icyamuvanye mu ijuru n'ubwibone burya umuhanuzi Imana ishaka kukugira ubuntu Imana ikagutira nk'akantu rwose burya njya mvuga ngo ubuntu bw'Imana ibibiri uyikoresha neza kukugaburika kwambika iyo tugiye gusuzanya avuga ati irimo ibintu byose hari igihe tunaterwa n'umwuka w'ubwibone iyo watewe n'umwuka w'ubwibone ntacyo ugitinya kutavuga ikintu cyose uravuga Imana ishobora kugira impuhwe ko kugasenga ugakubita no ko Imana yakugira impuhwe ko kushuje kavuga ati okay ngiye mu madebura ndashoboye noneho kumva kuje guhanura wumva ko ushoboye kumva kurenze yego aha niho habuze ngo bakeneye umutima mushya ni ukuri muri no misi ya none dukeneye umutima mushya mu byo dukora aravuga ngo nuko rero mwana w'umuntu uhanura imisozi y'Isirayeli uti mwa misozi y'Isirayeli ni mwumva ijambo ry'Uwiteka uku niko umwami Uwiteka avuga ngo kuko umwanzi yabashinyaguriye ati awa ati za nsengero zanyu zo kutununga za kera twarazihinduye ni ijambo mwuka w'Imana mpaye ngo nuko hanura uvuga uti uku niko umwami Uwiteka avuga ngo baguhinduye amatongo bakumira bunguri baguturutse impande zose kugira ngo mube inzungu z'abasigaye bo mu mahanga kandi mukaba igitorero cy'abanyamagambo mukavugwa nabi na rubanda iri ni ijambo risobanutse ni ukuvuga ngo twebwe ntabwo twamenye umwuka ahashobora kutuzamo Uwiteka niko arabyezekera avuga ati babwire kuko isengero zabo zaravuze ngo awa mu by'ukuri tugeze mu gihe abapagani bavuga ati ko biriya bintu abarokore barimo ni ibiki kuki mwabuze ubwenge uzareba uri umupagani abera undi mugenzi we maso ushobora kugenda mu kabari mukagenda mukarya ariko akabura icyo yishyura agahita kuvuga ati reka nkufashe sha duhuje umugambi duhuje umwuga ariko buri umurokore ni umuntu utakugirira ibanga muri no misi ya none ariko ngewe ni wowe n'ubura umunyambaraga ukwiye kunzamura ukwiye kumpisha ukwiye kufubika dukwiye kuko hari ijambo ry'Imana rivuga ngo mukwiye kugira ingeso nziza n'imbuto nziza kugira ngo abanyamahanga nibabone bahindurwe n'imbuto zanyu twebwe dukwiye guhanura tugahanura n'ubwenge mu by'ukuri ntiduhanurane kamere ntiduhanurane inzangano ntiduhare kuko ari byo twumvise cyangwa se ari uko nshaka kugira ngo ngusenye kuko ni ukuri nanjye ndi umuhanuzi ariko ushobora kugendana iki kintu nabonye mushobora kuba muri abahanuzi 3 4 5 mu rusengero mugenzi wagaterwa n'umukoko kwanga akaguhanura ikintu kigusenya mu bantu nkaba nagusenya mukozi w'Imana wari ugiye kubwiriza nyuma y'iminota nka 30 ariko kuko navuze ijambo rigusenya ukabura icyo ukora
yende yabonye wiyambura kandi yende ni igihe cyawe kigeze kuko satani yateye ikintu cyitwa umwuka w'inzangano yaravuze ati reka ngende mbahondanyisha imitwe wo kutumvikana niyo ijambo rye yavuze ngo awa imbere y'abapagani kavuga ati ariko abarokore barasaze wewe aho kugira ngo nkizwe nka runaka aho kugira ngo njye muri ADP aho kugira ngo njye muri Gatolika n'amatorero yose ni n'urugero ntanze nzemera nicare mu rugo nicecekera Imana izansanga nahangaha umucinege zo kujya mu rusengero kubwo kubura ubwenge bw'ibyo ugomba kuvuga nabira tuvuga ngo tujye tubanza dukora ngo ururimi karindwi urumva karindwi urukaraga karindwi ubone kuvuga rero mu by'ukuri ndagira ngo mbwire abahanuzi bagenzi banjye mureke dusenge tugira ubwenge mureke nta n'ikindi Imana yanaduhamagariye inshuti yanjye Imana ishobora kuguhamagara ukavuga ati ndaguhamagaye ngo nkorere uzarya wasenze uzambara wasenze ntabwo ngira ni ngombwa ko ngenza kubona nagusengeye ni inshingano zanjye ndabizi ko nifata isaha 3 ngasengera itorero ry'Imana ngasengera abayobozi b'igihugu ndabizi ko iyiherereye iri mu ijuru yindeba iramemba nakuza ngiye nkuvuga ntacyo byamara ibi ni inzangano satani yazanye inzangano kuko ngiye nuzi ukamvuga kuri YouTube mu by'ukuri ntabwo nzishima isi yose nawe bivuze icyo utakora mugenzi icyo utakikorera ukagikorera mugenzi wawe sibyo kuko ibyanze bikunze uzasenyuka ibindi kandi ibintu turimo tuvuga tuzasiga amateka abana bacu bazayareba izi ni insangano turimo tubiba mu bana bacu umwana wawe nakuvuze ariko umwana wanjye azakura afite ubugome abaza runaka abaza abana banjye none bituma insangano zigenda ntabwo ari umwuka mwiza turimo tubiba tuzi ko turimo dukorera Imana ariko ntabwo turimo dukorera Imana nimureke tubanze dushishoze tumenye Imana urakoze mukozi w'Imana ukiri ngaho Imana igumugisha urabona kuntu hari umuntu aza nko kuri kamera akavuga ati Imana yantumye akavuga izina ati kanaka ati ibi nibi ariko zingene biri biravuga ngo mwene so numubona ikintu canke nimba umusange ubanza umusange ibintu kwivuga ni nakunanira ushake mugenzi wawe ugende muhugure nivyanka umutezi to ntabwo ibi birivuga rubanda mutezi isi ntabwo birivuga ngo tubateze isi ntabwo birango bivuga ngo tubateze isi buriya waruzi yuko ari gukorera satani yego numwuka waje gusenya numwuka waje kurimbura avuga ati reka ntere mu matorero kuko niba nje mvuga Imana nkavugana kamere nkavugana umujinya ni inzangano kandi mwuka igihugu cyacu ibintu tuvuyemo na amateka akomeye dushima Imana no mubyeyi nigeze kunavuga ati igihugu cyacu gifite amahoro nigeze namubonye igihugu cyacu gifite amahoro dufite umutekano turaryama tugasinzira abasirikare ingabo z'igihugu zirarara zigenda zicwa n'imvura n'imbeho kwe turaryama ukasanga sasa umuntu ari kuri WhatsApp arimo arachatinga n'undi ayo yose ni amahoro nta nduru zivuga mu bihugu bitandukanye harimo imitingito sinzi murimo murabibona inzangano zirari nta muwe ziriho ariko twe tugizaga igihugu cyacu gifite amahoro rero mureke duhuza umutima muri ngira ngo ni mu ngoma za kabiri avuga ngo maze abantu banjye bitira izina ryanjye nibicisha bugufi bagashaka mu maso hanjye nanjye nzabumva kandi nzabumva mbakirize n'iki n'igihugu nta mpamvu wowe uzakorera Imana nanjye tunyuranye iyo si Imana dukorera kandi iryo juru ntari hari nta juru rihari ry'abazahangana ntago tuzahura twarahanganye ngo bimenyekane ni ukwihagararaho ni ukwigenzura ni ukutamenya njye mbona ko ari ugucurika ijambo kandi urebe mukozi w'Imana mu by'ukuri ijambo twaricuritse ikindi cyakari urakoze mukozi w'Imana guhumugisha nimba umuntu wamubonyeho intege nke canke hari ibintu byago wabonyeho bigiye kumubaho kubera ko utamufatira amasengesho imwe kuvuga ngo Mana uyu muntu mubabarire umuhe umutima wo guca bugufi yihane ahubwo ngahita mpaguruka nkavuga okay reka nje ukinyamakuru kanaka nze gutambutsa iyi message ariko buriye ko YouTube tuyifata ntabwo ari kubura YouTube yari ikwiye twubatse ibintu nabi njye mbibwa n'abagenzi banye dukora ariko nashashane YouTube urona YouTube hari biratandukanye hariho ibikora ibi atariza abakiri ariko ibintu bita gospel yego gospel yagomba kuba gospel nimba ari cyane uvuga ngo ni cyane y'abantu b'Imana yagomba kunyuraho ijambo ry'Imana buriya gospel buriya icyo twari dukwiye kubaka dukwiye kuvuga Imana buriya iyo udahagaze mu mwanya niyo mpamvu tubonye duhindutse ngo dufashe Imana z'abanyamahanga ngo twariye zatungurusumu twariye intonurano buriya mu buzima bw'umuntu wowe yubatse ukavuga ati jewe ndayisenga nko kubatse cano yawe ukavuga ati gen nzayubaka gutyo mu by'ukuri Imana iduhumugisha impamvu ibi biba ni ryarari ry'ibyisi buriya nimvuga iki nanjye nkavuga iki ngakora iki ninkura gutyo urabona ko hari abakozi b'Imana ukabona hari umukozi w'Imana ari kurahinduye uvuga ati ariko reka njye muri ibi
reka njye mu guterana amagambo reka njye mu gukora ibi ngibi nyamara Imana yaguhamagariye iki hari impano ifite yaguhamagariye yaguhamagariye yenda guhugura no gutesha no guhana no gucyaha ugasenga rero ukavuga ati ariko ibi ngibi ndabona bidahagije bitarimo binyinjiriza buriya ninzanaho amatiku ariko burya ubusubiye si cyo wahamagariwe nyavuga ngo iyo utazi impano yawe uvuna abantu buruza rebe n'ujya mu baririmbyi utari umuririmbyi urafuna urabaderanja kavuga ati nta byazi bagushyira ku murongo wa mbere bakubwira ririmba ijwi rya mbere ukaririmba irya gatatu nyamara ntaryuze ukabyina mbere y'umuziki noneho nawe kandi ntibikugiriye iki umumaro ariko iyo uzi impano yawe ukavuga ati impano yanjye niyo gusenga uriya mukozi mugenzi impano yanjye rutinde nubwo ndi umuvuga butumwa ndi umuhanuzi ariko buri impano yanjye numva nzemo neza niyo gusenga nk'umwinginzi numva mbikoze mbishaka numva icyo kirere aricyo nubwo Imana iguha uburyo butandukanye ushobora kubwira ati aha wabishobora naho wabishobora hose wakora Imana iragushoboza ntako ntabwo duhamagara turi kimwe ushobora kuba Imana yaguhamagara kugira inama umuntu ukavuga ntuvuga amagambo menshi ukavuga n'amagambo atatu Imana ikabiherekeza no kuba waravuganye nayo rero navuga ngo amakosa dukora niko tutamenye umwanya duhagararamo niba koko ndi umuhanuzi yego koko nzahanura bikomeye nka Mekayi ariko se nubwo nzahanura bikomeye nka Mekayi ngera imbere y'umwami nka wa mugabo hajya ninde w'umuhanuzi umwegera kwa Dawidi ni wagiye kwa Dawidi niba ari Yonatani sinzi wagiye kwa Yonatani oya nubwo Yonatani Natani yesore mwihangane nta umenye byose nk'Imana ajya imbere ya Dawidi yararebye ukuntu yari akoshereje aba ayoboye ariko amenya ubwenge yari yasambanye yanishe no kwica amuzanira amubwira inama ariko se ko hari umuntu yari afite agatama atakaza umuntu akagafata akakabaga kandi yari afite inama amugira inama ati umuntu uzi ati umuntu akwiye gupfa ni Dawidi ari umwami aravuga ati rero uwo muntu ni wewe yakoresheje ubwenge dukwiye kugira ubwenge izi ni inzangano kuko njyewe nindamuka nje ibiki byose kandi n'izi YouTube zadushuka reka mvuge n'abanyamakuru muradushuka dukwiye kujya imbere twanasenze koko umuntu akamenya ibyo yubaka kuko hari n'igihe uvuga ati ninkora gutya ndazamuka ndayitinga ariko ijambo rimwe ushobora gusohora kubaka biravuna ariko gusenya nako kamwanya uzi kintu abantu teza amatwi gusenga everyday tubwira abantu baradukurikira abantu b'abakozi b'Imana muja ku ma YouTube atandukanye uzumenya ibintu uvuga ni ibintu by'iteka yose bya YouTube ntabwo ari ibintu ushobora kuza ngo bihite bivaho iyo uvuze ikintu ni iteka ryose ushaka kugira rero ijambo rimwe ubuzima bwawe ukaba wankirije izina ryawe kimwe nkuko iyo utinze imbere y'abantu ukora amakosa utinda imbere y'abantu nabwo ushobora gukora amakosa ariko mu by'ukuri ijambo ry'Imana kwitubwiye ngo baravuze ngo zasengero zabo ngo ijambo warirabaye ariko ntabwo byari bikwiye dukwiye kurwana ishyaka nka kurwana ishyaka nanjye ukandwanira ishyaka naba mfite message nshobora no kuyikuzanira byari abantu bamwe nabajije bahanura kuri YouTube cyane bakora kuvuga abantu ndagenda begera mu itangazamakuru bitandukanye kandi ariko kubera iki ibi mu bikora ukabikora ku isi yose kandi nawe ufite intambara kandi reka nkubwize umurimo nakora nkabona abantu bamvugiriza induru ntabwo Imana n'abankorera yego ni byiza tuzakora hari abatazatwemera ariko n'abazatwemera yese hari abazatwemera ibyo dukora byose ntabwo ariko tuzemerwa n'abantu bose ariko none hari abazatwemera umuntu uzi mwaza kumbwira ngo atigenza kwivugira hano kuri YouTube ko n'ubundi nabo baciye kuri YouTube none so retse gukura nkaba nka rya jambo nigeze kwigisha rivuga ngo ntimukiture n'aba abantu babagiriye kwege utagena nubwo yabikoze bisa nkawe mwereka ubugwa neza buriya ushobora kuba mukozi w'Imana ushobora kuba uri n'umuhanuzi n'ibyo uvuga ari ukuri ariko uburyo wabitwayemo bigapfa ubusa ushobora no kuba natetse neza rwose ariko uburyo ubiteguye uburyo ubivugamo bigapfa ubusa rero ukuri kose ntabwo ari ukuri kose siko kwemerwa ahubwo tugomba kumenya uko tukwitwaramo tugasenga Imana nk'abakozi b'Imana tukabwira ngo Mana dushoboze muri urugendo n'urugendo rurakomeye ariko Kristo kuko ari we utuyoboye ari we mufasha wacu niwe boss dukwiye kumenya ngo boss akunda iki buruza rero kampani ukorera ushaka kuvuga ngo kampani nkoreramo boss wanjye akunda umuntu wubahiriza igihe akunda umuntu udasanga muri biro barimo bavuga baganira mu masaha y'akazi akunda umuntu wese igihe ukavuga ati boss wanjye akunda igihe nawe ugerageza gushimisha boss wawe rero ibi bintu bimo birasenya umurimo w'Imana cyane yenda abahanuzi dusenge ariko tugire n'ubwenge tugire ibintu duhindura Imana sinjajwa niba ngiye nakonyeho ikintu se niba wasambanye ko itaje ngo yandike mu gahanga ngo wasambanye niba itabikoze ngiye ntizanshoboza nkamenya uko nkora ubwenge yego wakoze mukozi w'Imana ikindi icyo ubiba n'icyo uzasarura abantu bagenda bavuga abandi nubwo byatinda birabagaruka nubwo byatinda nubwo hashira imyaka myinshi ibagenda bazana ugashira abantu kuri karubanda
nk'ubu nkubaka gusenga everyday nkaza mvuga abantu intege nk'iz'abandi nkaba nzivuga ibi urimo urabiba bwa butumwa urimo urabiba buzagaruka nawe kuri wowe yego uko byatinda kose ibyo ukora birakugarukira mukoze mbona akantu kanejeje umuntu umwe yasiye kuko nta muntu utajya mu ntege nke icyo cyo bakemere turi mu isi gwagwana kandi buri umurimo dukora dayimoni yamuhoza irazigahora ubu ibintu gwanya byanze kavuga ati hari batatu bazakizwa ngo mubyeyi yigishije batatu bazakizwa yatanze impuguro nawe kandi hari bikurwanya urakora umurimo hari ubwami duhanganye nabwo ngo ntabwo turwana n'imbaraga zanyu hagaragara turwana n'imbaraga zanyu hatagaragara kandi zifite iki imyuka y'ahantu hatagaragara kandi ifite imbaraga noneho umuntu ngaza gusa nkajya mu ntege nke baramuvuga yarafite ideni credit bagiye kumutereza cyamunara nukuri yarasuye inyuma kubera ibibazo n'ibigeragezo kuko banzure umuntu ese uyu muntu ko yagiye mu ntege nke uyu mubyeyi mama Debora ko yagiye mu ntege nke twari tuzi ko ari umukozi w'Imana byagenze bite genda ubanze umwegere umenye ibiharimo yenda ibihe biranyemerera kurya ibyo ntari nkwiye kurya kubera ibihe ndimo iyi si nayo irasaza ahubwo twebwe turi abaganga muri aba badogiteri niko tutajya tubimenya buri umudogiteri ashobora kubona ugiye gupfa byarangiye akakubwira amagambo meza nukuri ukarya mugasinzira ukagenda iyo kubwira amagambo meza aje kukubwira ati tonde ndabona mu minota 20 ugiye gupfa umutima urahabuka ugaterera mu ijana noneho arasenga baramuga ati se mukozi w'Imana baramusengera bagezeho baramusengera Imana yavuga ngo nibutse ko yambyiniye agatega amaboko ngo credit ndayimwishyuriye atoye mwishyura yaraguye buri abana abantu bareba hasi abantu Imana iradukunda mukozi w'Imana rero ndamwishyuriye ideni turimo ngira ngo hari ibinyamakuru byagiye biceka abakozi b'Imana bamwe bamaze gufungwa tugiye gusubira mu mazina avuga ati Imana ire gukize ko Imana buri hari ibintu bimukinze hari ibintu ivuga ati reka ngo nguhishe isi aho uzi ikintu Imana ibinakoze hari igihe abasha kuyahuye n'impanuka na moto Imana igahitamo ati umuntu yarankureka be mubitsa ahantu urabizungiye mu ntege nke nkatangira nkavuga ibidafite 12 buri Imana avuga atari umunsi numwe yigeze kumvugira ndanezerwa ngwino mbe ngushize muri gihe yahashyira nkagenda ngatuza nkongera ngasoma birerega rigiye tuburira umwanya Imana twarabonye Imana tujye dusobanukirwa no tubabwiza ukuri nta nyungu dushaka twabonye inyungu twakoreye Imana iratugaburira iratwambika ikora ibintu n'ibitangaza genda babwiye ko umwana wanjye yavukanye umugi Imana ikamukiza irambye ngo nkurinze umuro wite kuzankurere ntabwo rero ari ibintu twabonye Imana itugaburira twabonye Imana itugaburira twakoreye Imana iratugaburira twambika ahubwo nta muntu dusabye gose cyane ugushaka reka ntera imbere no ntabwo ngiye nibutisha igihe cy'Imana Imana ibigega byo biruzuye gose biza abantu kuri abantu bagere ku rwego bakura giyewe nagiye mu ntege nke Imana irankunda suko atambugiriza induru Imana yakibuka ikintu kimwe gusa nigeze kwikorera hari igisi tuburira umwanya Imana avuga ati bamburiye umwanya Imana reka Imana ikagushake uruzi amburiye umwanya muhaye urugo amburiye umwanya nkuko Imana yambwiye ngo nguhaye nkurinze umuro witeka uzankorere rero ngefite kondisiyo ndamutse ntabonye uko nkorera Imana yazanye impamvu ndananiwe umwana ibiki byose yambwira ati umburiye umwanya ngwira kuko Imana ni nyacyubahiro kandi Imana irafuha kandi irikunda yavuze ngo icyoro cyanjye ntabwo nzagihundi dukwiye gusobanukirwa ibi by'ubuhanuzi byashenye ngo ingo zasenyutse ndirantungura kujya kubona ukabona umuntu abyeyi 6 nkuko mbyaye ariko umuntu araje arampanuriye urugo ndarushenye ngo ntabwo ari uwawe ngo hari uwundi ngo ntabwo ari uwawe ngo Imana iguhaye uwundi umugabo yarakuroze umugore yarakuroze mugenzi we yarakuze mama Debora araje kukuroga kuri cano yawe ese koko bishobora kuba ari nabyo wabihishuriwe rwana intambara yo mu kirere ntabwo ari uko barwana ntabwo batirana umuntu ahubwo barwana intambara mu mwuka niho turwana intambara nk'abakozi b'Imana itorero ikizira cyageze ahera koko yego biriho birahari ariko se twe turwana intambara gute nk'abakozi b'Imana tugomba kurera ijambo muri njye ngo yemwe bagore muzikurira muze murire dukwiye kurwana intambara turi mu mwuka ntabwo dukwiye kurwana intambara turi mu mubiri abakozi b'Imana nta mukozi w'Imana ukwiye guterana amagambo n'undi ngiyewe nshobora kuba uyu munsi nahumye nkajya mu ntege nke ururimi yenda rukanshika nkavuga ibidafite umumaro ariko nkosora kandi no gusora umuntu agusoze ubugwaneza abantu bakure bakure bamenye Imana kandi abantu bamenye no kwishakira Imana cyo ntago mbeshya ngiye ushobora kumpa ikifuzo mu musengere yego nagusengera kuko ndi umuntu ariko ntabwo ari byo uzakora hazakora boss nyiringabo rero Imana irakora tukabyitirwa jewe ntabwo byashoboka rero abantu basobanukirwe ubaka ingo zabo bakunda igihugu cyabo intambara irabaye ibiki byose bahanura senga inga Imana itagikuraho irabikuraho gose ni umugambo wa Satani kandi iby'Imana hishuye ibigira ngo ibikureho kandi wiyerya ngo ryagaga ntibakishije uko niko njye numva abanyarwanda bavuga rero birakwiye ko dukura tukagira ku rwego dukura ukagira ku rwego uhangana n'urugo rwawe umuntu abona kana ngo zirarema ngo nakazi ke ngo nzashaka n'undi ngo ntabwo ari uriya ngo aragiye no ngiyewe ngomba gusenga urugo
rwatewe reka mpagarare njyewe nsenge kuko Imana indimo nimpinduka umuntu ninyitabaza irantabara. Ijambo riravuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe muze musange mbaruhuke. None se zaruhura utararushye nimuca mu mazi ntabwo azabatemba, nimuca mu ntago muzajya, ariko si uko ibyago n'amakuba bidahari, ibyo byose birahari. Urakoze mukozi w'Imana. Uroro twago turavuga ku bahanuzi, utuye kuvuga kuri rusange ku bakristo batuyisi bakurikira ama YouTube channel, bakurikirana ikoranabuhanga rigezweho muri iyi minsi. Niyihe nama wabagira ku buryo harimo abantu bagenda bareba bati abahanuzi ati barameze uku ati bimeze uku bakavuga bararangiye, ariko icyo nzi nuko haracyariho batarafukamira bayari, haracyariho abahanuzi bukuri barahari, bagifite indangagaciro barahari. Tugomba tubwire abantu batuyisi barahari, ntabwo bose bashobora, ntabwo byashoboka. Kandi n'ibitubaho n'abantu bishyize mu kaga. Iyo wemereye Imana irakugaburira ikagutunga, ahubwo ushaka kugira ngo wihutishe uvuga ati runaka afite iki, ntabwo uzi impamvu igihe cye cyageze, nabi igihe cyawe kirahari, buri muntu wese agira igihe cye. Rero icyo nabwira abantu niko ubwa mbere basomye intwaro ari yo jambo ry'Imana. Bibiliya irakuyobora. Ikindi cya kabiri bagashyira ibicaniro mu ngo zabo. Iyo igicaniro gishyize mu rugo rwawe, igihe cyose habaho ikimenyetso cy'amaraso. Yesu rero araza akabana nawe, abubatse bagahamagara Imana mu ngo zabo. Yemba narezwe ukwanjye n'umutwanjye wareze ukwawe. Rero iyo duhuye ariko tukabwira Yesu ngo ngwino ugumane natwe, Yesu aza akadushoboza. Bareke kumva ibiriho, bashishoze, basenga Imana, babaza Imana icyo bagomba gukora, kuko ingendo y'undi iravuna. Urakoze, Imana iguhe umugisha. Numva ko watanga adresse unasenga Imana unasoza. Nomero yanjye ni 078378 441 078378 ushaka kungirisha inama. Nibyo nkunda cyane kuruta n'ibindi byose, ngiye ibyo nakora ngo nanasenga, ariko ngiye kungira inama biranezeza mu byo nkora. Rero Imana ibaha umugisha bagire neza, kandi nawe wifuje ko hari icyo nagufasha, shozwa na Kristo mpimbaraga. Yesu abaha umugisha bagire neza, mugume kuri uyu mwami ntabwo ajya koza isoni. Turagushimye inshuti yawe, tugwaye icyubahiro, tuvuze nk'abana abantu kore nk'Imana. Ushyikire imitima yari ikomeretse mu izina rye. Tuzi neza ko ari abantu bafite ibikomere byinshi, bahuye n'abababwira Imana itabarimo, ariko ndakwinyize ngo bamare ibikomere mu izina rye. Isi irahindutse ariko we ntabwo ujya uhinduka. Nyemerera ubane n'ubwoko bwawe, unyemerere bumvire gitare cy'amahanga. Jambo ryavuze ngo dore ubwoko bwanjye burarimbutse kubera kutamenya. Unyemerere bakumenye bagusobanukirwe mwami. Iyi ntwara ari ryo jambo ry'Imana ribayobore mwami. Urakoze kwinduye imitima ya benshi, urakoze kwekesha imirimo n'ibitangaza, ibyo tuvuze byose mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Amen, amen, amen. Amen. Reka tushimire tukubwire ngo Imana iguhe umugisha. Reka dushimire umuntu yabanye natwe muri kiganiro kuva gitanga kabasonyera, tubwire nawe ngo Imana iguhe umugisha. Dushimire umuntu wakaze subscribe cyangwa sabone, tukubwire ngo nawe Imana iguhe umugisha. Reka dushimire umuntu wese uzubana natwe mu biganiro, tubwire nawe Imana iguhe umugisha. Reka tugusabe nawe nurangiza ku ikiganiro kucumva ugisunikire cyangwa ihereze inshuti yawe, uzabudufashije kwamamaza ubutumwa bwiza. Kiganiro nawe utaha. Shalom, shalom. Amen. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga.